baraburara baraburara cyane rwose turaburara pe kuburara baraburara rwose hari giye baburara wenda nk'umugira neza agira icyo abafasha nk'ubu mu gitondo ni mu mudugudu wa Rubuye mu kagari ka Kigali ni mu murenge wa Kigali ngira ngo ni no mu karere ka Nyarugenge dusuye uyu musaza wakoze impanuka mu mwaka wa 2013 ngira ngo ukigera hano ku mashyiga abenshi hano ni mu mugi ntago ushobora kumva ko bacana ku mashyiga asanzwe aho bacana inkwi ngira ngo usanganirwa n'aya mashyiga ubona ko adaherukamo umuriro bigaragara ko agira ngo ntibakina hacana ngira ngo byose bikubiye mu kibazo uyu musaza yagize aho yakoze impanuka akajya mu bitaro mu mwaka wa 2013 mu kwezi kwa gatandatu akaza kumaramo amezi atatu aho yangiritse ku buryo bukomeye yakoze impanuka ikomeye ku buryo n'ubu ngubu aho twa nkuko bigaragara nkuko twumvise amakuru ntagabasha kugenda mbese amaze imyaka 7 yose ni ukuvuga ngo yicaye mu kagare atabasha kugenda by'umwihariko ibyakubitiyeho by'umwihariko ibihe isirimo byose twese turabizi byurumva by'umwihariko muri uyu mwaka twinjira muri guma mu rugo ni ukuvuga ngo umuryango bayeho mu buzima bukomeye aho birashoboka ko banaburara bakarara batariye kubwo kubura icyo guteka ngira ngo wenda bari buze kuza kubibaganirizaho ni muri urwo rwego twabagendereye kugira ngo tumenye ubuzima bafite tumenye uko impanuka yabaye tumenye uko byagenze ese hari icyo bafashijwe ngira ngo tubaraza kuza kubitubwira mu kiganiro kirambuye turaza kugirana aya tubabwiye namakuru y'ibanze twabashije kumenya ngira ngo byose wenda baraza kuza kubyivugira mu kiganiro kirambuye turaza kugirana nabo bakabivi muzi n'imuzingo kugira ngo namwe mubimenye niba hari n'icyo wabafasha niba wumva turabizi neza ko abantu bakurikira ibiganiro tubagezaho mujya muvuga muti uyu muntu numvishe ibibazo yagize bikomeye hari icyo namufasha wenda baraza kuza kubabwira aho baherereye n'indi myirondoro nayo tuzayibagezaho kugira ngo uwumva hari icyo yabafasha yafasha uyu muryango nawo ukongera kuba wakwiyubaka murabizi urugo rubuze umugabo waruhahiraga twese turabanyarwanda turabiziranyeho tuzi uko biba bimeze ntago byakorohera umudamu rero by'umwihariko kumarana umuntu imyaka 7 atabasha gukora ari wowe ushakisha wenyine ntabwo biba byoroshye ni muri urwo rwego rero twabagendereye kugira ngo tubaganirize yaba umusaza wakoze impanuka yaba n'umudamu we babana kugira ngo batubwire uko byifashe ubwo mukurikira ikiganiro kirambuye mumenye uko byagenze n'abagira icyo babafashe Shuti bakunzi b'umuvuto.com n'umuvutv online reka twongere tubashimire cyane turabakunda cyane ko mukurikira ibiganiro tugenda tubagezaho kandi turizera ko mugenda mukuramo inama zitandukanye zibafasha kuko tubagezaho ibiganiro bitandukanye mu myidagaduro mwiyobokamana muri politike no mu bindi bisata bitandukanye kandi tugambiriye kubaka umuryango nyarwanda tugira ngo buri wese abeho neza agira ubuzima bwiza ngira ngo dukunda kubagezaho n'ibiganiro by'ubuvugizi abakeneye ubuvugizi nabo kugira ngo abo bireba nabo bagire icyo babafasha niyo mpamvu kuri inshuro twasuye umusaza nk'uko mumubona hano kuri kamera yo mubavu turagira ngo nawe atuganirize kubamurebye ngira ngo murabona ko yicaye hano mu kagare wenda aribuze kutuganiriza tubwire uko byagenze kugira ngo yisange hano niba wenda hari n'icyo wamufasha niba hari n'icyo yasaba abantu runaka ngira ngo byose araza kuza kubitubwira reka tumuhe umwanya atangira twibwira akomerezeho anatubwire ukuntu yisanze hano mwatangira mutwibwira murakoze nitwa rusanga no Mohamed kuna koze aksida navuye mu mugi saa sita eje mu rugo gufungura ngeze ku kiruhura imodoka ya Perezida ituruka inyuma ituje imbere yacu izamuka
hazi patiri mwe umweru iraza itwitambika imbere ndi kumwe n'umotari umotari yabuze uko abigenza asimbuka ikiraro cyagiye hariya cyaruhurura akikubita rwose duhita turituraho aho ngaho amagufa yanjye atangira kumeneka gutyo nisanga ndi muri ruhurura ariho ndyamye muri nabanywe nande nabanywe n'abakuru wa ruje ukiri aho ngaho hari mu wuhe mwaka mu kwe kwezi kwezi si bakwaruka kwezi si mwibuka umwaka ni 2013 none uravuga uti wari uvuye ku kazi ahagana hehe wakoraga iki naravuye ku kazi kuri sekamo nararaga izamu kuri sekamo nahagana hehe nyirize mu mujyi hari Rwanda rwa rombo hari mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali nyine hari none uti nari ndi kuri moto ndimo imodoka ya Perezida wa Repubulika itambutse ubwo iyo modoka y'umweru yabitambitse umuntu yavuga ko nayo yari iri kuva mu nzira iri bitambika muri ubwo buryo oya yari ije ihagarika abantu abamotari n'izi modoka zazaturukaga ruguru yari ije zihagarika nimwe muri ziriya zigendana na Perezida wa Repubulika nimwe muri ziriya rwose ibitambitse umumotari urumva kuko yarafite umuriro bigenda gutyo yarafite byaragurutse kubeta igikuta kinuze cyarurura cyita twikubitamo umumotari se yabashije kubaho umumotari yarapfuye yarapfuye niyo sigaye wowe urarokoka ngaho rero duhe n'urugendo rwo kuva aho ngaho ugikora iyo mpanuka uburyo wahavuye uburyo wagiye kwivuza abagufashije uhera aho ngaho abamfashije kuruwa ruje niyo yamfashije yaraje asanga muri ruhuraho iranterura nshyira ku muhanda barampungiza mbona ambulance iraje ehita impakira turagenda nuko zihashika tugera zihashika banshyira mu bitaro bamo iminsi ibiri ku munsi wa gatatu umukecuru araza nibwo bahise bamanura bajyana mu nomero mu bitaro witabwagaho nandi nitabwa n'uwo mukecuru wanjye nta bufasha bundi se waba waramenye wahawe wenda uretse umukecuru wawe wakwitagaho wenda bwaba ubwo bw'icyo kinyabiziga cyabitambitse cyangwa n'ubundi bw'ubwishingizi ubwo ari bwo bwose ntabwo nta bundi bufasha nabo bisibye umukecuru wanyu nabonye gusungwa nawo nta kindi nze umuntu ngo akurikirane ubwishingizi bwayo mwarakoranaga iyi twarakoranaga itubwire ukuntu byagenze yabije mate umwe kubizamo hari umukoresha wacu waduhembaga umugore waduhembaga aravuga ati arazabwira umukecuru ati mba reka nkwereke umuntu dukorana bakoranye n'umusaza abikugiremo azakubwira uko bimeze umukecuru ndamubwira gikurikirana rero ugende urebe ibyo umugabo akora agiye akajya aza akamubwira gutyo akambwira ibyo akambeshya akagira gute kugeza ubwo umugabo aza kumuhamagara ati muze mu gikorwa byarangiye uwo muntu wabi wafashaga umukecuru aye kubijyamo we ntago umuze amazina ne yitwa Pevane yitwa Epevane narindi se umbo wabakoreshaga mu mudamu we yitwa Agata yitwa Agata ni Agata ubu nta gakuru kabo uzi kubaho baba bakora baherereye niba bagikora simpazi sinzi aho bakiba sikamuziko bayikuyeho ntihari yubaka ibizu by'ibibati ariko bari barayubaka ndabona ntabwo bagikora se barahagaze barakora bakorera he Kacyiru hari abundi bakorera Bandage kuri Bandage ari igikondo ako numva ngo amagaraje ari barashenye ubu wenda bari nabo barasenye wamenya bakora mu kihe kigo ubu ngubu bari kugoma ntabwo barimo ibyuma byabo ntabwo birimuka aho biri biracyari hari igikondo hariya kuri parike industriel ubusanzwe bakora ibikima ubusanzwe bacurunga ibyuma bacuruza za computer ibintu nk'ibyo nta mutiri
wageze kwa muganga nahagaze kubereza mama nyiri kuba abakuru aruje yanjyane injyana kwa muganga injeje kwa muganga baranyakira banjyana mu bitaro bahise batangira kumvura baramukora n'imfite mini plan niyo bamvuriyeho irangiye bahita banyereza mu rugo mwamaze igihe kingana iki kwa muganga amezi atatu ayo meza tatashize no kuvuga ngo wahise uza mu rugo kuva icyo gihe kugerana n'ubu ntese nza mu rugo kugeza iki kugeza n'ubu ntabwo ndasubira mu mugi ari uburyo bavuga bashyira umuga umuntu afite mu cyiciro umuga bwawe abaganga babishyize mu cyiciro ntabwo nta cyiciro mbona ntabwo ndimo sinmize ntano uziko nabaje ngo anyandike ashyiremo nabwirwa ni bahise baguca uta watashye gutyo gusa ntabi natashye gutyo banageze mu rugo wenda turaza kubaza mu cyacu rabitubwireho neza kuko birashoboka ko umuga bwa ruga burundu kandi hari cyo amategeko ateganya ku bwa burundu n'uko ntaguruka aba nashinga usi ari kindi amagufa ntiyavuyemo ntiyamenetse ubu kuva icyo gihe mu 2013 kuva utashye ntago ubasha kuba washinga ngo ushinge ikirenge hasi reka da ntago nashinge ikirenge hasi dore nuko gusa nuko nguko ukurikije impanuka wagize se n'uburyo byabayemo wumvaga nta muntu wakagombye kubigira mu ruhare mu buryo bwo kwivuza cyangwa akaba yagira n'ikindi ugenerwa nta muntu wabijya mu ruhare numvaga nta mfite Nubagana umuntu ufite wabingira mu ruhare rwose. Ni kwa kundi umuntu agira ibyago. Agira ibyago gusaka baho gusa. Ni wowe watunga guruko. Njya tunga guruko. None bya bimeze bite imyaka yose irindwi mubayeho mute tubwire imibereho yanyu yo mu rugo nawe ubwawe nk'umurwayi. Yee ubutubayeho nabi cyane. Tuzwe ryo hahira gurugo. Ngaba ntagifite imbaraga zo kuruhahira. Urabona tutameze nabi. Tumeze nabi. Direje nyine arabadukurikiye benshi bazareba iki kiganiro yaba bo mu Rwanda no mu mahanga no mu bindi bice bitandukanye niki wenda wabasaba mbese babwira iki kuri ku mutima icyo nabasaba nukumfasha nukumfasha bakamfasha bakamfasha ngabo n'icyumba kumbaho nanya nk'abandi nkajya kwivuza nkajya guca mu cyuma bankareye kubimeza nta nubwo abaganga se bigeze bakubwira ko haramutse hagize uburyo ukomeza kuvurwa mu gakomeza kwitabwaho ni buri gihe cyagera ukaba washinga ikirenge wapi barambwiye ngo ngende gusenze mu rugo nicara kuko kujya yewe nibazo muze tubwire none hari ibintu birumvikana niba wicara hamwe hari imbogamizi uhura nazo yaba izo kujya kuri toilet jose bigenda bite nge mfite sorori mfite sorori nitumamo nova bara mubye akajya kumena muri toilet ntago byoroshye ntago zoniya wicaye ukazaniya wicaye ukazabivamo nuko kuma nini nuko kwihangana nyine ubu ni ukuvuga ngo aka kagare wakicayemo mu 2013 na n'ubu nyikarimo aka kagare sinakavamo sindamuruka ngo ngere hasi njye kugira turagushimiye cyane murakoze mukomeze mugire kwihanga murakoze neza murakoze cyane mama turagira ngo tuganirize tubwire muzehe wenda we yavuze uko byagenze ariko wenda bitewe n'ibibazo yagize hari igihe rimwe na rimwe bimwe n'umuntu abyibagirwa kubera igihe aba amaze yivuza cyangwa mu bitaro kandi kindi urabona aranashaje turagira ngo utunyuriremo nkawe mu bana utubwire ikibazo cyo guhera mu mizi uko byagenze murakoze nitwa Mukamana Zaudia uyu mugabo rero yavuye hano mu rugo ajya gukora agenda nimugoroba aragenda ajya ku kazi kubera ko nari menyereye yuko ataha mu gitondo saa mbiri yabaga ageze mu rugo ndabyuka nshyiraho amazi y'icyayi arashya
kirashye cyayo nyikuraho kiraho amazi y'ubugari. Amazi y'ubugari ndavuga ngo aya mazi yarajya kubira ageza amaze kubira nayo mbona ntaje nongera mwandi nyahinduramo amazi yo kunywa. Maze kuyahinduramo amazi yo kunywa ndangije nongera nshyira handi y'ubugari birangira taje. Noneho njyaho ndatekereza se uyu mugabo noneho se yaciye hehe yagiye se mu bandi bagorera ko natekereje. Ubwo munsi nyine naraye aho ngaho ariko bwira abantu ntihari ryari hari muri 2013 mu kwezi kwa gatandatu. Ubwo ngubwo ndategereza ndamuheba mu gitondo ndavuga nti yewe ntireka ngende njye ku kazi ke njye kubaza uko byagenze. Naragiye mpasanga umusimbura we ndamubaza arambwira ati ntago ejo namwohereje mu masaha 5 niho naje kumusimbura ati nahisemo amafaranga ya moto ngo atege moto yihute kugira ngo aze kugaruka vuba ansimbure. Nuko ubwo ngubwo igiye nkiraho ngaho hahise mbese ntekereza mu mutima wanjye ntuburiya ni kubera ko bakundaga kugirana utuntu tudukimbirane nange nizanamo ibintu by'ubwana ndavuga ngo none uyu mugabo yaba yaranyiciye umugabo niko natekereje sinabimubwira gutyo ariko ndahagarara wakanya gatoya ndibaza mukanya gatoya mbona umugabo araje ati muraho tuti yego ati se ati hano niho kuri sekamu tuti ni hano niho kuri sekamu ati umugabo bita rusanganwa Muhammad se yakoraga hano tuti yakoraga hano ati rero bampamagaye bambwira yuko yakoze impanuka ati ubu ari muri urgence. Ubwo nahereye ko ndagenda njya sehashika nsanga ari muri urgence nsanga amaguru yatambamye ntareba na mbese kumwe kurareba hirya no hino amaraso ni yayandi aruzuye nyine nta nicyo bari bamukozeho wabonaga ko yuzuye amaraso gusa batangiye kumuvura ari uko bamaze kumbona bampaye ibizami bye bijyana I Kanombe. Maze kuva I Kanombe rero nibwo naje bamujyana muri salle dope. Ngeje muri salle dope baramutunganya bamushyiramo bya byuma barangije nibwo batumanuye tujya muri karindwi. Muri karindwi tumazemo nk'iminsi nk'itatu ukuguru kw'ibumoso nako baraza baravuga ngo baguteye nabi. Abazungu baraje bajya impaka zo kuvuga ngo amaguru bayace babisiganamo mbona pese ngo barabiretse ahubwo ikindi bakoze bamushubije muri salle dope kuri akuguru kw'ibumoso barongera bashingura ibyuma aho byari biri babishinga hirya. Ubwo tubayemo aho ngaho rero nkajya ngenda nyine kuri 15 zagera nkajya kuzana amafaranga yo kugura imiti kuri 30 zagera nkajya ku kazi ke nkakaba ari njye ujya kuzana amafaranga yo kugura imiti. Amezi atatu ageze rero baradusezerera twari sehashika muri karindwi niho twari turwariye. Nuko ubwo rero bamaze kudusezerera batwandikira ko ngo tujye Kibagabaga ndareba ndavuga ngo njye ninjye Kibagabaga nta n'umuntu ngeraho njyewe nzicwa n'inzara ntabwo njye Kibagabaga. Nakoze iki naramubwiye nti reka dutahe nti ntago nge nzajya Kibagabaga uzivurize mu rugo tuzashaka umuvuzi azajya kuvurira mu rugo. Wabonaga se biri koroha ntago byorohaga byari bikiri bibisi rwose mbese hari njyewe byabaye mu kwizera gusa mbikora gutyo. Abaganga bo bakubwiraga ko icyo kwiriye gukora ari ukugira ute ari ukujya Kibagabaga ku mu bindi bitaro ngo kwaho ngaho huzuye hashaka abandi bashaka abandi tugatanga igitanda bakajya abandi ngo icyo bamukoreye barakimukoreye ngo nta kindi turindiriye ngo nitujye Kibagabaga. Njyewe rero ndavuga nti aho kugira ngo nzajye kwicirwa n'inzara Kibagabaga reka noneho dutahe nzashaka umuvuzi azajya amuvurira mu rugo. Tukiraho ngaho icyo gihe mwari mumaze nubuhe bufasha mwabonye uretse wenda uravuga uti najyaga ku kazi kuko bari bataramusezerera bakamudufaranga ariko nta bundi bufasha mwabonye cyane ko yaba ikinyabiziga cyateye impanuka cyangwa n'ubundi bwishingizi? Oya ibyo byo gukurikirana ibyo ngibyo by'iyo modoka nabigiyemo nyuma ari uko twageze mu rugo
ubwo rero twaje gusezererwa nyine ndareba nsanga amafaranga bari baduciye nsanga ni 131,820 byiyongera ku bwishingizi ubwo nyine twakoreshaga Medipro no ndavuga rero nti aya mafaranga nago twayabona dushakisha uburyo wasezera ku kazi twandika ibahasha tuyijyana ku kazi tugejejeyo niko rero kuduha amafaranga nyine y'imperekeza ndaza nkuroma yo kwishyura ku bitaro ayandi nayo ndaza ngeze hariya nsanga ngo hari umutera nkunga twaye twabonye uje kutwigira neza wari waje kutwishyurira asanga twarangije kwishyura kuko yari yasabye ngo umuntu ufite gushaka amafaranga kwishyurirwa amafaranga menshi ageze nko mu 100,000 asanga naraye nishyuye ikintu yankoreye yampaye 20,000 byo gutega imodoka imuzana bwarakeye rero mfata ivatiri ndamuzana ngeze inaha iwacu abaturanyi baramuterura baraza bamuryamisha mu nzu nanjye nakoze ikibukeye nagiye hari ikarama muri privé hari umuganga ndamuzana amwitaho nk'ibyumweru bibiri amaze kumwitaho nk'ibyumweru bibiri ndavuga nti aho kugira ngo azajye ahora yoza mu bisebe buri munsi reka ajya siba umunsi umwe bucyazi umuganga arivumbura amaze kwivumbura ntiyamwoza ndangije rero nanjye ndaza ndavuga ngo reka njye kureba uriya muganga mubaze impamvu yabiteye mugeze arambwira ati ntago nabishobora njyewe naje arampakanira rero ninjye wamubujije ni kubera ko igisebe n'ubundi gikorogoshowemo buri munsi ntago cyazafata urukoko ngo gikire ninumvaga twari kuzajya dusiba umunsi umwe bugacyo ukaza ukamwoza ati ntago nzagaruka ubwo rero nanjye nakoze iki urabona kwa muganga bamwozaga n'ubundi ndeba nafashe imiti yose n'ubundi bamwogeshaga naraje njya muri farumasi Nyabugogo ndayirangura yose ndayizana ibikoresho byose ndabizana nanjye nkajya mwiyogereza gutyo ndamwoza ye imiti yashira nkajya kugura iyindi nkagura na twa tunini tuno twa mugisi two gukamura nkamuha katumira nuko bigeze aho ngaho mbona ibisebe birakize nuko nguko nabibonye none wahari icyo warukomoje uvuga uti ibijyanye n'ikinyabiziga cyamuteye impanuka n'ibiki byose nabikurikiranye nyuma warabikurikiranye bigera he bitanga iki ubwo nyine ni ukuvuga ngo nyine mbere y'uko utangira icyo kinyabiziga waba warakimenye ni ari icyande mbese uko impanuka yabaye ntago amazina narayibagiwe ndumva ntanabyibuka ariko icyo gihe umuntu wabinkurikiraniye ni umugabo wakoranaga n'uyu mugabo wanjye nyine namuhawe na nyirabuja bahembaga ku kazi kabo niwe wamumpaye niwe twakomeje tujyana ibyo akeneye byose nkabimufashamo bigeza aho rero amafaranga mbese urebye ni nkaho yashakaga no kuyirira burundu nuko ndavuga nti se uyu muntu ko ndeba akomeje gutinda aya mafaranga ntiyayari ku buryo ntazi n'uburyo yasinyiwe ntago nkuzi nk'umu wowe uravuga uti nkanjye nk'umudamu uri umudamu we ntabwo ari we byanyuze mu maso kugira ngo umenye uko bigenze ndakubwira yuko ntago nigeze mbona nuko bayasinyira sinigeze nyasinyira cyangwa ngo nawe yasinyire ahubwo njyewe nafashe umuntu wo ku ruhande ndavuga nti reka ngende njye gukangura uyu mugabo umubwire ko ari murumuna w'uyu mugabo ndagenda rero ndavuga nti reka tugende tujye kumukanga tumwake ziriya mpapuro niba bimunaniye tuziha abandi babikurikirane babishoboye nuko tujyayo tugezeye rero nuko umugabo araturerega ati rwose ati ngize impapuro ariko ni mwihangane ati ngiye gukomeza mbikurikirane nuko ubwo rero hashize iminsi ngiye kumva nabwo nongeye muhamagara ni nanubu mpereza izo mpapuro nkimara kumuhamagara izo mpapuro ngo ahubwo ngo byarangiye ngo nimuze ngo mufate amafaranga ababwira umubare wayo babemereye atubwira gutyo atubwira ngo byarangiye ngo nimuze mufate ayo mafaranga
Urero tugiye dusanga ni miliyoni imwe n'ibihumbi ijana byarenzeho, ari nabyo twavuganye, ari nabyo twamuhimbye. Nayo makuru babonye. No, nese yari yababwiye ko icyo kinyabiziga yakurikiranye cyari kiri mu bwishingizi. Ubwo yabahaye ayo mafaranga miliyoni imwe ubundi ibiba birarabirangirira. Twerega twagiye kuyafatira hariya mu mugi kuri Beka, kuri banki ya Beka niho twayatoreye ayo mafaranga, ariko nawe turi kumwe. Naho ngaho twayatoreye. Naho ikibazo cyarangiriye. Ikibazo cyarangiriye. Nta konte yigeze adusaba. Ntayo. None waragiye kuri banki bayaguha mu ntoki? Twaragiye kuri banki bayaduha mu ntoki. Muri kumwe n'uwo wabafashaga? Turi kumwe. Nta konte yigeze adusaba. Ntayo. Uko byarangiye se wumvise unyuzwe cyangwa wabyakiriye uko nyine uravuga uti nta konte? Ntabwo nanyuzwe kubera ko nzi ko iyo umuntu agonzwe n'ubundi akaba abaye igisenzegeri n'ubundi, njye nari nzi ko n'ubundi bagomba kumuha amafaranga nibuze azamutunga akamufasha, yego ntago ari ayo kumugarurira ubuzima, ariko siko nabibonye nyine, ntago nanyuzwe nanjye. Nyine uravuga uti bari kumuha, abuvuga nibande kuko impanuka yakoze, urumva umuntu wabikugiremo uko byagenze, nibande wumva bashoboraga gukora ibyo uri muvuga? Njye mbona uriya ari we wayariye, kuko mbona leta yarayatanze, ntago we mbona ari we wayariye. Ndese uwo muntu wabikugiriyemo akabikurikirana, wagumye umutsinda, muvuga amazina? Yitwa Pefani. Amazina yo? Iryo zina narinzi. Iryo narinzi ryonyine. Ariko uramuzi aho atuye, muravugana n'uwo? Ntabwo nkivugana nawe telefone, navuganiragaho nawe barayitwaye, sinongera kubona nomero ziwe. Iryo zina naryo nturivuze neza, risubiremo neza turyumve. Ni Pefani. Cyangwa yitwa Epifania? Ni Pefani, niko naryumvishije, niko bamuhamagaraga. Pefani. Yakoraga nawe muri Sekamu. Ikibazo kiba kirangiye gutyo rero, utangiye ubuzima bushya, uri kumwe n'umusaza utakibasha kujya ku kazi, heraho naho tubwire uko byagenze kugeza uyu munsi, utuciremo muri make. Nyine naraje ndavuga nti buse ko narimenyereye kurya n'ubundi ari uko mpahiye, nuko ndavuga nti ubu rero nanjye reka nze mpaguruke nanjye nshakishe. Ubwo nyine narahagurutse nanjye nkore iyo bwabaga, mfata agataro nyine nkajya ngenda nkacuruza imbuto, nkaza nkagura imiti ngahaha tukarya. Ubwo imiti yaba yashize nkongera nkazana iyindi, tubaho muri ubwo buzima dukomeza gutyo. Mbese tuza kugera ubwo nanjye nza kurwara kugira ikibazo cy'amaso. Naje kugira ikibazo cy'amaso n'umutwe, binanira kwikorera nanjye ndaza nyine, ariko nkajya nkomeza ngahatirizamo gakeya. Sinzi uko nabonye udufaranga, nyine ndagenda njya kwisuzumisha amaso, nuko ngura n'izi rinete, nuko banyandikira n'imiti nkajya nshyiramo, noroherwamo gakeya nyine nkajya nkomeza ngenda nyine nshakisha. Gutyo nibwo buzima twabagamo. Cyakoza ubu nari maze ukwezi n'ubundi ndyamye aha mu nzu, nagize ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso. Ubwo rero nanirwa kongera kwikora n'umutwe wongera uzukiramo, mbura na mitiweli, noneho ubu uyu mwaka nta niyo nigeze nishyura, niryamira gutyo. Mbese ubuzima nyine buburasharira kuri twebwe. Wenda reka tugaruke inyuma gato, ntabwo watubwiye ubwo bwishingizi bwagombaga kuba bwagira icyo bubafasha, ni ubuhe, ni ikihe kigo cy'ubwishingizi? Kigo cy'ubwishingizi? Kuko iyo ikinyabiziga wenda kigize impanuka, hari ubwishingizi kiba cyarafashe, ari nabwo bushobora gufasha umuntu wagize impanuka mu gihe bibaye ngombwa. Ntabwo umuntu wabikurikiranye yakubwiye ati ikigo cy'ubwishingizi cyaduhaye amafaranga ni iki? Ngumenye ninde wayatanze ayo mwabonye? Ntabwo nzi wayatanze, ariko yavugaga ko ari muri korali. Ni muri korali. Iriya kampani y'ubwishingizi bita korali? Ni korali. Wowe kuki utakurikiranye se nkawe ko ariwe wari usigaye ngo uvuge uti reka ngereyo numve mbese uko bimeze? Reka rero ubundi nta nicyo naguhishira, nanjye buriya
nari naragize ikibazo cyo mu mutwe namurwaje nange narabaye nk'umusazi reka mbikubwire naye kurirwa nana biguhisha ntacyo mbiguhishira nange nari nataye umutwe narabaye nk'umusazi cyakoza naje kugira amahirwe nyine nange ibintu byaramfataga bikanje bikenda kunyica nyine bikanansaza nyine ngatubwenge ubwo no kuvuga ngo nange naje kugira amahirwe nyine negera abanyamasengesho nyine baransengera niho nabashije kugarura kenge ubu ngubu nibwo natangiye kubitekereza neza naho ubundi numvaga nta dekada ari mu gicuku ntago nigeze mbitekereza none se ukurikije ibyo bibazo byose ngira ngo tunyuriyemo muri makeya wifuza iki no ku bantu badukurikiye cyangwa se n'undi muntu wese wifuza iki wifuza ubona wafashwa nacyo kugira ngo ukibwire abantu badukurikiye n'abandi bazumva iki kiganiro yewe numva nubundi kwabona ubufasha bwadufasha nk'ayo mafaranga umuntu akabasha kugura nk'iyo mituweli abasha kubona n'ikimutunga twebwe turiho mu buzima busharira kubera uburwayi ikibazo cy'uburwayi ntago nkibasha gushakisha nk'uko mbese mbere nari imeze unagize ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso umutwe nawe sinkibasha kwikorera ntago nkibasha kwikorera turi mu cyiciro cya kabiri oya mituweli nayiguriraga nacyo kereka ngo abari mu cyiciro cya mbere nibo bafashwa twebwe turi mu cyiciro cya kabiri ubuse ukurikije ubuzima winjiyemo nyuma yo kugira ibi bibazo hari abusanga bavuga bati nk'uko bavuga bati ushobora kuba uri mu cyiciro cya mbere ugatera imbere ukajya mu cya kabiri kimwe n'uko wanazamuka wowe ntago ubona ko wenda wasubiye inyuma ku buryo n'icyiciro urimo waba ubona utagikwiye oya nta cyiciro cya mbere nifuza muvandimwe rwose nkubwize ukuri njyewe namye rwose namye ntashaka icyiciro cya mbere rwose ntacyo nshaka n'ubu ni ikibazo cy'uburwayi nta kibazo nagiraga ariko nta cyiciro cya mbere nshaka ntabwo nacyifuza rwose mama none se muri iki gihe wenda uretse no mu Rwanda no ku isi yose ubuzima ntago bworoshye by'umwihariko muri iki gihe abantu badakora nk'uko bakoraga ubuzima bwari bumeze bute ubuzima bwari bumeze nabi cyane twarabwirirwaga nyine tukaburara nyine nta kundi ariko hari igihe bigeze kuduha kari agafu nyine tukajya tubona agafu ko kunywamo igikoma bakaduha n'ibyo bishyimbo mu mezi ya mbere ubwo baduhaye n'umuceri bajya baduha nk'ibyo biro bitatu mwaraburaye neza hari igihe kigera mukaburara mukarara mudacanye rwose turaburara pe yewe mperuka gucana ejo nabwo ni ukubera ko ari umuturanyi uwo muturanyi wanjye nyine yaramfunguriye umusaza wese urumva we biba bimeze bite nyine abavuga ati kumugara ni ikintu kibi cyane atubungubu yaba ntibasha guhaguruka ngo njye kwikorera nanjye ubu ntago mba mburaye simba mbayeho nabi mbere nyine kubera ko twari turiho mu buzima bwiza nta kibazo dufite akavuga ati ubungubu rero ati nyine reka twemere dupfe ati none se ko nabaye ikimuga nyine ati none nawe washaka kujya gushakisha ukaba ubaye ikimuga ati reka twemere nyine dupfe none se dukore iki mama twagumye dukomoza ku mibereho itoroshye yo muri iki gihe ariko by'umwihariko noneho no kuba umuntu afite abana nabyo wenda bibi bindi kuko uko abantu baba ari batanu mu rugo cyangwa ari babiri hari ukuntu bishobora koroshya ubundi mu muryango ufite umuryango ungana iki yewe mfite abana batanu ariko batatu barashatse n'abakobwa mfite utwana tubiri mu rugo hano ariko kubera muri ibi bibazo by'uburwayi bwanjye ntakibasha guhaguruka nyine ngo njye kubashakishiriza nabaye imbaragije mbahaba bakuru babo akana gatoya kigaga mu wa gatatu ubu ngubu wabahaye abavandimwe bawe abo bana bawe niho baba niho baba
niho baba kubera ko ntabona icyo mbaha kandi uwo mwana muto yawe rwose urumva ni muto cyane we ntiyanabasha no kwihangana ngo aburare ubwo nyine narabaye mbahaye bakuru bayo ngo babe babamfashije uretse iki gihe se amashuri wenda yabaye ahagaze kubera iki cyorezo ubusanzwe bariga biga bate bigenda gute uwitwa umukuru yarangije primeri mbura amafaranga yo kumujyana muri nayini kubera ko ntabwo icya leta yaragikoze ariko ntiyagitsinda ariko urumva iyo mba nifashije nyine mba naramwishyuriye na nayini akiga ariko ntibyakunze kubera ko nta bushobozi nyine mfite ariko leta ivuga ko kwiga muri nayini ari ubuntu ntago ariko biri hari amafaranga bishyura ubu mwana aricaye ntago yabashije gukomeza aricaye uwo mutoya wundi uwo mutoya wiyigaga mu wa gatatu muri primaire niho yigaga murakoze cyane murakoze namwe dutangire utwibwira tugusanze hano uri umuturanyi w'uyu muryango wa rusanganwa wagize impanuka tugira ngo tubwire nk'umuturanyi ubona imibereho yabo imeze ite nyuma yo kugira ibibazo nka biri abikomeye murakoze nirwo zayisenga Josiane aba ni abaturanyi banjye mu buzima bwabo bafite ubuzima bubi kurya ntaga ni neza akenshi na kenshi kurya ni abaturanyi tujya tubafasha nk'abaturanyi se ubona hari abantu bajya nibura bagira icyo babafasha cyangwa ni ukubibereho gutya nyine muri ubu buzima keretse abaturanyi bo hafi ahangaha nkatwe tujye duturanye ariko abandi bakurebo urumva nako kubafasha ubuntu tubafasha kuko nariko ubuzima bwacu nyine baba buhagaze ntabwo turandi baba barenze cyane ku byo nabagura nk'umufuka w'umuceri cyangwa mbagure nk'umufuka wa kawunga kuko nanjye ndi umukene ubwo nyine tubafasha mu buzima nyine buciriritse nyine nk'uko nako tuba tumeze ariko tukabafasha baraburara cyane by'umwihariko nko muri iki gihe cyaguma mu rugo hari igihe wenda urumva ni ubuzima butari bworoshye ko abantu bari bicaye mu rugo noneho nyirizina wenda mwebwe mufite amaboko n'amaguru mushobora kuvuga muti reka ngiraho nyarukira byari bimeze bite byari bikomeye cyane kubera yuko akazi kari karahagaze ariko cyane cyane ku bantu akazi kahagaze ntabwo inzara yabishe nk'aba ngayo y'ibimuga kuko abantu bagendaga bari bariteganyirije ariko abanga ntabwo bari bariteganyirije kuko umukecuru niwe ugendera urugo nawe muri gomugo ntawe yari kujya babayeho mu buzima bubi cyane inaha muri aka gace se aba bantu ko turabona muturanye n'abantu benshi cyane nta nk'ukuntu mujya mwiyegeranya mukikusanya mukavuga muti reka turebe ikintu gifatika twabamarira cyabafasha mu minsi irambye cyangwa n'ubuyobozi bw'ahangaha wenda mwese nta bimeze bite ubuyobozi bw'ahangaha sinzi niba barabafashije ariko twe twageraga isibo ariko isibo yacu yari inzirangira mbese niho yari igitangira aguma mu rugo yita kwizamo twari tumaze gufasha nk'abantu bakeya cyane ariko twari tutaramugeraho mwahise muhagarikira twarahagaze kwa yiguma mu rugo mama amakuru y'iminsi ni meza uri umuturanyi w'uru rugo rwo kwa rusanganwa ni umuturanyi wabo none uretse n'iki gihe wenda isi yose ifite ibibazo by'imibereho mu buzima busanzwe uyu muryango ubayeho uyu muryango ukuntu ubayeho nk'ubu muri iki gihe cy'ibi bihe turimo bya korona aba bantu urabona ko bagiye na leta ifasha abantu ariko bisa nk'aho bihagaze ariko muri iki gihe iyo dufite nk'akantu natwe hari icyo twabonye turabazanira tukabafasha kuko n'ahanini n'uyu mukecuru wabashaga guhaguruka akaba yajya gushaka n'akazi k'ubuyede ntakibasha kujyayo kubera ubumuga bwo mu mutwe yagize muri iki gihe mbese ubuzima bwabo burakomeye kandi buranababashe mumaranye igihe kingana iki wabaye umuturanyi wabo mu gihe kingana tumaranye imyaka itanu bana nabo naje no musaza amaze nk'imyaka ibiri akoze impanuka nibyo nari ngiye kuvuga nti uhereye kuva ba umusaza agize impanuka wagiye ubona ubuzima bumeze bute ese birashoboka ko bari no kubana burara
ubuzima bwabo bwari bukomeye kuva muri iyo myaka njye nkibabona bwari bukomeye bunakakaye no kuburara baraburara rwose hari giye baburara wenda nk'umugiraneza agira icyo abafasha nk'ubu mu gitondo nahaje arambira ati se iyo ntabagira nk'abaturanye nari kubigenza gutari manchimira ndamubwira nti humura nubundi tuzagumya tukube hafi tugufasha uko tuzaba dufite kose tuzabikora ubwo rero ubuzima bwabo nubundi nari ubuzima bukakaye bugoye kurya ni ikibazo mituweli ni ikibazo ubundi barana yishyura uyu mukecuru hambere yaranarwaye abura uko ajya kwa muganga cyokora nk'abaturanyi n'abavandimwe twese tukiterateranya tugashaka igitungo twana twe tugashaka icyo barya ariko ubushobozi bwa mituweli natwe ntago twari tubufite turabona hano ahatuye hari ingo nyinshi cyane z'abaturanyi be wenda nta buryo mwagiye mu mutima mwiza mukiyegeranya wenda mukaba mwagira icyo mu mumarira cyangwa n'ubuyobozi bwa hano muri aka gace ubuyobozi bwaha muri aka gace twe twagiye twiyegeranya nk'abaturanyi tukamufasha ku mibereho ku cyo kurya ufite udufaranga akamuha n'agasabune akamuzanira n'icyo gutunga abana n'uwo musaza urabona ko amaze imyaka irindwi yicaye nuko twabigenzaga ariko ibya leta byo nyine ubuyobozi nta kintu mbona bujya bumumarira oya aho mbivuze naba nkoze ikosa ariko abaturanyi nkatwe n'ubundi dusa nk'abashyikirana nawe tuzi ubuzima bwe twajyaga tumuba hafi ariko urabona umuturanyi ntago nawe yakwishingira ejo bundi hari n'igihe baburara cyangwa bakabwirirwa bakiryamira bakihangana.